iyi telefone mutunze ni nziza, tuma mukora akazi kanyu neza, ariko nayo izaza ku rubanza, izaza ku rubanza iteka, nongere nkasubiremo. Umuntu umwe twageze muri korale turi ku rubanza, umuntu umwe baramuhaga ngo runa ahita ngo karame. Ubu ngubu ufite inzu yanyu mu karere ka Nyamagabe, iri mu kibanza ntazi ngo cyaguzwa ngahe. Ndashimye Marense ngo ni se wifuza. Yesu this yo ni Yesu wakwihereye ishyamba rinini n'amasambu manini. Ubwo ngubwo rero nuko nkuko byaje kugenda. Mukecuru se bikwandikishijeho? Yaje kunyandikishaho 2018 gutyo. Yaje kunyandikishaho. Uwa mbere yaraje baramubwira ngo mu mugambi Imana ngo Imana ikimara kukurema ikagukira ku isi, yahise kuzabyara abana 10, none ije kumurika batanu. Bavuga ngo abandi batanu basize he? Umugore abitekerezaho aramubwira ngo ukiva mu nda mama wawe, mu mugambi Imana yari ufite kuzabyara abana 10, none ije kumurika batanu. None abandi batanu bari he? Umugore yararangije nyine aranyitegereza, aranyitegereza uwo mugore, arangije arambwira ngo ndatsinzwe. Aratsindwa, abati koko byivuze ni ukuri nyine. Nabwo ati rero niba utsinzwe rero fata umwana umukure muri icyo kigo wigaho nyine gituma umwana asuke. Wowe uri umukristo umunyamwuka ariko urasukishije umwana wowe udasutse nyine, utazizi narashatse azazira narabyaye. Nziza n'amavuta ya usaha wumva yazi ya usaha akamata ibinini, none umunsi umwe ibinini byaje kunyica ndagenda ndwara umwaka n'amezi mba mu gikoni, yarashyize mu gikoni akambwira ngo uyu nguyu yazize sida n'imiteze kora bya binini bya sida byanyishe nyine kandi nta sida ndwaye. Nyimara kugera muri segonderi nagiye kumwe bajya gutanga amaraso. Oya ntabwo urajya muri segonderi, wikuru kujya muri segonderi ntabwo urajya, natubwira na primero ko yagenze none se. Ubwo yenda shaka ko tugenda kanu mbega ni ndashaka ko tugenda tuganira step by step. None ndashaka kugira ngo utumbwire aho ngaho muri primere wagiye kwigute byagenze gute, urumva nyo kwanyu yaguhasa ibinini niba ubuzima ubayemo washoboye kujya kwiga gute muri primere? Nuvuga ngo muri primere nuvuga ngo akimara kubona ko bamuvumbuye yahise amperereza undi muntu nyine uvindi imwe n'umugabo we, nawe ajya kundera nyine, nawe nyine akomeza muri icyo cyiciro nyine kujya wifata ibyo binini akaza akabima bakabihera amafaranga na sosoma n'amavuta nkajya nyine nkanywa kuri iyo miti ya sida kandi nta sida ndwaye. Ubwo ngubwo biza kurangira nyine aza kunkubita, nabwo n'ubundi buhamya bukomeye cyane, ubwo nabwo hari ibyo nasimbutse byinshi koko byasagira ngo tubwire ubuhamya bwawe wenda umunsi umwe kizagera mbutange, ariko nacyo ndaca muri makeya nyine. Ubwo mugabo nyine nawe yaje kunkubita, amaze kunkubita ndabyuka yankubise 2-3 bagiye gutora Kagame ndabyibuka, nibwo nakubiswe nibwo nakubiswe umunsi ndabyibuka nyine. Barakimara kunkubita abona ntago mpfuye, abantu bo muri karitsiye nyine baraza barahura buzura inzu bahamagara n'abapolisi. Abapolisi mu gihe bagiye kumugeraho nyine ahita mfata nsohora mu bantu aragenda arantirana n'abaye intumbi, kuko yahereye saa 9 nkubitageza nimugoroba nka saa 12 akikubita kandi yankubitaga nambaye ubusa. Ubwo nyine aragenda no muri tuwareti y'umuturanyi aragenda ahita nshyira muri tuwareti, ubwo tuwareti itangira kujya insi ijya amabya anjyana amabya anjyana hasi agenda nyine ndigita abantu barimo basakuza bavuze induru ndigita ndagenda ndarigita neza ndagenda ndabura nyine barambura nyine. Rero umugambi w'Imana ku bantu bayo ni bari munini cyane, hari ubutumwa mbafite shaka kuzatanga mu rusengero. Wowe nkurikiye yenda ubyumva kuvuzanywa nabuno ubutumwa n'ubuhamya mfite uzamfashe umunsi umwe nyine. Mbari fite kugira ngo mbwire abantu bazaruka ku rupfu ruzatera abantu, kuko ari ibintu abantu twirirwamo buri munsi Mana nkumva ndababaye. Ejo bundi nari ndyamye none ndota baraza barambwira ngo Yobo bamugerageza warasomye amakuru, ndavuga ngo narasomye. Barambwira ngo nawe rero ibintu nyine Satani ubwo iyo uryamye maze gusenga hari birego atuzanira byawe uba wakoze. Barambwira ngo ibintu urabyemera? Ndavuga ati ndabyemera. Tugonga ubwo rero ibintu bizatuma nawe udatambuka nyine nubwo wahabonye nyine. Rero hari ibintu bakurega wowe utajya umenya, uzankurikira uzamfashe nushaka kubyumva nyine. Hari ibintu bakurega utajya umenya utanazi ko bibaho kumbi nyine, niyo mpamvu mwuka aravuga ngo ni byiza ko ngenda ngo umwuka azababwira ibyo ntababwiye. Buriya Yesu ari umuhanga cyane.
ubwo ngubwo rero nibwo ubwo amabiye ibwo naragiye nyine ndabura abantu barambura burundu ubwo nibwo havemo umukobwa umwe ubu mana yarapfitwaga yitwa Vestine kwari duturanye nyina ngo mu mudugudu hano nabaga mu gitwa ubwe Vestine yaragiye ba ngo ubwe nazamutse bamubuhamya maze gukira ambira kuntu we yagiye akambura ubusa none ngo bakamuzirika ikiziriko bene ahanga hanyine none ukagenda manuka abandi bakurura nyine harukuntu nyine umuntu bamuharamforo nyine uko amanuka bagenda bafatiraho ngaho nyine aragenda nyine asanga ngiye kugera ku ndiba ya toilette hasi mu mwanda nyine ubwo nibwo yamfataga nyine none atangira we ngo kubapeza cyane nyine bumva ko yafashe umuntu nyine batangira ro kunzamura gutyo n'umwanda na Vestine nawo muriho umukobwa muzima we nyine nta bundi umuntu afashe icyemezo nyine ubwo nibwo yanzamuraga hejuru rero nyimara kuzamuka hejuru ubwo nta kindi ese njyana ku kigega nyine aranyuhagira anjyana kwa muganga asanga inyo zatangiye kwataka igifu baragenda nyine bazivanamo baranyoza neza n'ubuhamya nyine bukomeye babikomeye cyane ubu nubwo nyine mbuvuze nta maranga mutima mfite ariko iyo mbuvuga mba mvuga abantu bari mu matari nabo babyeyi bahemukira abana batabyaye ugasabara mu musigi ariwo mu muryango nyine ugasanga mufata nabi ubwo rero Vestine nyine ngoma kwa muganga baravuga tugiye ngo n'umwana azakire nukujyarara kuri sima yambaye ubusa arambaje ngo primaire wayize ute nyinshi cyane nari ntaragatangira n'ishuri ubwo nyine byaje kugeraho rero ubwo Vestine rero aragenda aramvuza ndoroherwa ariko inkoni nyine nkajya ndara kuri sima nambaye ubusa kugira ngo nyine inkoni zaze zikira umunsi umwe twaje kujya gutora inkwi ahantu mu ishyamba noneho tuhageze tuhasanga umuntu w'umukecuru aryamye mu ikawa aravuga ati se bana banje ninde mwana muri mwebwe w'umuhungu ko abana banjye babishe muri genocide waza tukagenda tukabana akajya mvomera amazi ndavuga ati mukecuru ni njyewe ati ni njyewe arabwira ngo uruwo kwanditse mwereka hakurya ku gasave nyine ndavuga ati njye nabaga hariya arambwira ati aho ngaho ndahazi tubura mu ni wandiraga nyine baje kumemukira bigenda gutyo ku buryo reka mbivuge kuri kamera yenda bazabyumva hari igihe umumama yaje gusama inda noneho inda ubwo arankubita nza kuva mu rugo ndagenda ubwo ngiye indira agenda imara amezi 14 itaravuka noneho agiye kumubapfu baramubwira ngo hari umwana mwene nyoko wirukanye mu rugo ngo numuzana nibwo uzabyara umugabo yaje kundeba koko aho nakoraga amafaranga ndagira inka z'abaturage aza kundari nimugoroba aramwanga ngo umugore wanjye ngo ugere mu rugo abyara avuga ati se ni njye utuma abyara ngo yego niko batubwiye abakuru ubwo nyine nahise mpava aho ngaho ndayangeze mu rugo k'umugore yarabyaye amaze kubyara nimugoroba urabona ya matara ya kera abantu bagendanaga mo imbere bagasukamo petero ko ari igitara kinini ndayazi yaragifashe ahita kinkubita nyine mu mutwe nyine amaze kubyara arambwira ngo ninjye nenera muzinzi rero nanjye nahise muvuma ndamuvuma amaze kubyara ako kanya amaze kubyara yahise akigukubita yahise akinkubita nyine mu mutwe nyine nanjye rero nahise muvuma yabaye nka Sawuli na Dawidi nahise muvuma neza ndamuvuma nyine ubu ngubu uraza umwana ujya namuvumye umwana byahise bimujyaho yesu we umwana we ni debile nyine wa undi yabyaye nahise muvuma n'umwana we nyine nabikoze nyine ntabizi nyine n'umujinya w'umwana nyine mpita muvuma umwana w'ikigoryi mu rugo kuko ninjye nahise mbivuga nyine ubwo ngubwo ese nyese yabwiye Aburahamu ngo ntuzagira umuntu uva ko uzavuma azavuma azabavumitse nimba ubu ngubu njya nirinda kubwira umuntu amagambo nabi kuko iyo mbivuze byamubaho kuko ndabyuka umunsi umwe twavuye mu gasantere ari nijoro tugeze mu muhanda umuyagura dutangira umuyaga dutangiriye umugabo niwe mugore afata abana baca mu muyaga biremera nanjye nca mu muyaga biremera umugore agiye kunyura mu muyaga waragiye uramukubita umusubiza ariko agenda agaramye mu muhanda arongera yajya kugenda umuyaga ukamutangira yajya kugenda umuyaga ibi ngibi byabaye mpari nda n'amaso yanjye ripana mu nzozi nyine kuri umugara wangu ugenda ufate nyoko wanyu akaboko umuva umutambutse muri uwo muyaga nyine naragiye mpita afata akaboko kuko mutambutsa muri uwo muyaga mbona umuyaga urabyemeye turataha tugeze mu rugara mbwira ngo ninjye muroga nyine buriya hari igihe umuntu niyo mpamvu iyo umuntu hari inkuru nziza yanshimishije muri bibiliya nzayigisha umunsi umwe nawe izabafashe Dawidi ubwo iyo yasonzaga akagira inzara yajyaga kureba ngo yajyaga ngo kwa ntabari mu rugo ngo bari abakire byatari jenerali ngo none ngo ntabari yabona ngo Dawidi aje kwaka ibyo kurya ngo akamwirukankana none ngo umugore aza kuvuga ariko n'umwe aza kurya ngo buri munsi ni igihe gituma batamugirira neza ngo none ngo umugore ngo yabyageraho agahita afata ibyo ngo agashyira Dawidi ngo mu ishyamba ngo Dawidi akimara kugera ngo ku ngoma ahise avuga ngo mukana bari aracyabaho araba ngo na mukana bari aracyabo ngo ntabari se wariho ngo ntabari yarapfuye niwe umugore wa mbere Dawidi yase agira ngo mukana bari niyo mpamvu rero aka kantu nyine nzakisha umunsi umwe kari keza byaha bikomeye cyane rero hari abantu nyine bahemukira abana b'imana ukamuhemukira ariko umunsi umwe nyine imana ikazakwereka nyine yuko ari imana yihagije ubwayo
ubwo ngubwo ravuze ngo atangije ishuri gute nyine nemereye umukecuru nti ni ngiye njyana mu rugo tujye kubana nta kibazo ngiye ndajya nkuvomera amazi gure nibwo nagese mu rugo rwe arambwa ngo rero ryane nk'ahantu wavuye kubatorera ubabwire kugiseze nyine ubabwire naho giuhabereke nyine naje ngeze mu rugo mbira vesti ni wa mugore wa mukobwa wandukoye imana izamwo n'ukuri imana mu bintu byose azarego zamushimire n'iki kintu video warayifashe n'ukuri imana izamuho mu cyavesti ubu ngo yarapfuye disi naje kumenya ubwenge umwe agukuye muri wese yego nyine naje kumenya ubwenge maze kona n'amafaranga yange kumurasanga vesti yarapfuye yebo yarapfuye vesti yapfuye ingakiri n'umukobwa Imana rero ryumuca abantu bantu mafasha abana b'imfubyi kandi ukamufasha nta kumucyurira Yesu azakugirira neza Yesu azakugirira neza ubwo rero Festine se mwatera mu Festine nabonye hano ngiye kwibera reka nge kuhaba nyine mubwi arambwa ngo giye kuba kwa bateri ni kwa meraniye ahita ambwira ati umukecuru turamuzi twese na mwana n'umwagira bose barabishe gusafite umwana umukobwa umwe babana tugakena gahungu ati ngaho genda nyine amambere utwenda mugashashe kumukara kuko nagiraga umupira bitaga bihwaniyemo ngewe narawamaraga bomeze nk'ijipo nyine nta nikabutura nayo nyine itwaga ngo bihwaniyemo nyine niko babitaga uwo mwenda bitwaga bihwaniyemo ugahita mutundi twenda nyine ati genda urumva rero kubize rero kurusha nyeze kuri uwo mukecuru rero ndihutishe reka nihutishe mpageze Yesu nyine njyana mu ishuri uwo mukecuru umwaka wa mbere wa primeri nyine ariko nyumara kwagerese afata ikiringiti ikiringiti mwese murabizi nyine aragenda aragicanira ashyiramo n'iby'imiyenzi n'imiko byose aragenda aragicanira kiragenda kiratura ikiringiti reje arambwira ngo rero ngiye gutera ikinya urababara nyine ngo ryamo hasi nyine Yesu anyurosa cya kiringiti cyose gishyushye nyine ahita nyicaraho nyine ndagenda nataka kiragenda kiranyica kiranywika nyine arambwira ngo ni inkoni nyine bakuse nayo imoko gukamuramo nyine kwari kuzaba ikimuga ibiteza ngo ni kuko umugabo yaramfashe gutya mu maboko aragenda ahita nkubita ingumi nagenda se ku mutandiko gitanda neza mpita nyinjira mu gitanda mugongo uragenda uraturika nyine gure umukecuru mbi mubwiye nyine nibwo ahise afata icyo kintu kitagenda aragicanira nyine ahita mwanga ngaho ryama ahita kinyorosa nyine ahita agenda nyicaraho nyine ku mugongo aragenda aranwika aramindukiza nyine yandushaga imbaraga aragenda aranwika koko nyine arambwa ngo ubungubu ndakunze ntaguzongera kurwara ukundi nuko nyine naje rero kujya gutangira umwaka wa mbere nitwa gasi ku bwabo ntago izina Olivier ntago ari mama warinyise oya nitwa gasi ku bwabo ngiye nitwa gasi ku bwabo gusa nirindi zina ryo mu cyaro bampimbaga ubwo niga mu wa mbere nitwa siku bwabo niga mu wa kabiri nitwa siku bwabo ngeze mu wa kabiri kuko nari umwana w'umuhanga uzi imibare cyane noneho mwarimu yari afite umwana bita Olivier nyine ubwo yamodoka se siri ubwo ngubwo yitwa Olivier noneho araje arambwira ngo ese mama yapfu ufite imyaka ingahe ati ntanubwo mbazi aje arambwira ati kuva uyu munsi ntabwo nzongera kutwa siku bwabo Olivier nse nkwita Olivier umuhungu wanjye nyine nuko rero nitwa Nisko Olivier niswe n'umwarimu wanjye mu wa kabiri primaire ubwo nitwa siku bwabo Olivier gutyo nyine ese nuko bari kwisi nuko Nisko Olivier nyine niswe na Maria nyine wanyishaga muri primaire yabonye nzi imibare cyane nyine akaba ati umwana kwa siku bwabo ntari ndi zina ahita nyitirura umuhungu Olivier nyine ntabwo rero siku bwabo Olivier ryaturutse ndakomeza nyine ndiga cyane pe ubwo nza kurangiza nyine na primaire ndanatsinda njya kwiga mu karere ka Ruhango ubwo nyine nabwo ndagomeza ndiga umukecuru nyine twaje gutandukana yavuze amagambo akomeye ntabwo ashaka kumushyira ku karubanda n'umubyeyi mukuru ni ukuri ariko yangiriyeho umuke nanjye nyine mugeraho umugisha ngera no muri secondaire ndiga ariko ntabwo narangije kwiga amashuri kuko nabuze minerivare nangize mu wa kane secondaire ni kagasiyanse ubwo nyine birangira ishuri ndiretse gutyo mu wa kane secondaire kubera minerivare ubwo ngubwo buroroshye nkubwiye Imana ndayishimiye ni ukuri koko ni Imana iri ifubyi zigakura reba Satani yashatse kukwica kuva kera ariko kubera umugambi Imana igufitira kumezera kurinda buriya umugambi w'Imana ni Imana yanjye ibintu byinshi duhura nabyo hari igihe biba bihishwe n'umugambi w'Imana bihishemo umugambi w'Imana ariko ntitubimenye wa mukecuru akabazo k'amatsiko nawe yaje gupfa oya umukecuru ubu ariho nibwo muzamubona mu bukwe bwanjye abantu bazataha ubukwe bwanjye niwe uzaba ari mama niwe uzaba ari mama mu bukwe bwanjye niwe bazambika byo ni by'abamama nyine ubu ngubu barahameze neza hari ibikoresho Jeannette Kagame bakeba abakecuru batishoboye nyine
nyine bamushize muri cyo kigo muri cyo kigo nyine ubu ngabi butari bamukuye mu cyaro ubu ngasiga bibutari ubu ngumu kecuru mwiza ubu ngubasiga rya neza yaragiye nyine ubukecuru neza ubu numukecuru nyine inyaka 70 ukomeye koko nyine ebo ninge mwana we nyine rero nyuma yaje kunyegura nibye byose yesu we aravuga ati ntago nabiha mu miryango we twarabanye tubona imyaka 13 nyine ubana numukecuru ari wumumenye ari nge mumenye ageraga amahane yavuga ngahita afungura radio nyine akangura ngo ndowe mu buye bwoko nyine kumubura ni imana akiranga ibikore nyine akavuga yakunaga gusakuza bya hatari nyine nihungabana n'iki nyine yanakumva agiye kuvuga nyine ngahita afungura radio kugira ngo numve ibyavuga kababone ngo uruhe mu buhe bwoko byarageraho mu kanya ukabirarangiye bikabirarangiye nyine by'abakecuru nyine tubana imyaka rero 13 waranihanganye narihanganye bikomeye cyane kandi nawe yarihanganye nawe hari byinshi yakwihanganiye bikomeye cyane nyine bikomeye cyane nyine birangira umukecuru avuze ati ni wowe ibyanjye byose niwe mbirazi kuko nyine ndi Kigali 2017 nene yarabaye umusitari kuko nene yaravuye muri gereza 2016 none se ubwo waje kugera wa mukecuru wa mukobwa se uwe wo hasanze wa mukobwa nasanze aje kugize yaje kumwirukana kuko yaramwibaga nyine yari uwe se hoya ntago yari uwe nyine we yaranyoshaga ngo nurire ngiye kudaha ibishyimbo mu cyumba we kuko yari munini nge naruriraga nka nkarenga cyaje kutacyoje nkajya mu cyumba ngo udaha ibishyimbo nyine tukabigurisha kama make ya nyine icyo turaza kumwirukana kuko yarako nyine amwiba arije akoresheje wigumana na wa mukecuru na mukecuru nyine gutyo turabana uzamubona mu bukwe bwanjye zavuga ati umuntu umwe bwawe imana ibyumva iri mu ijuru nzabutaha izamfashe kubutaha kandi nawe unkuriki udukurikiranye muri iki kiganiro ubukwe bwa Olivier uzabutahe na zino kamera zazi n'udashobora no kubutaha Olivier uzamutwerere mana yanjye ubukwe bwawe ndumva imana ishoboze kabisa kuzabutaha uzabona mu mukeri numva ubukwe bwawe nzaba mpari imana ibyumve sizi niba nzazana na televiziyo ariko imana ifashe buri hafi se ubukwe se cyane ntagura wenda nta bintu wakigera icyo gitekerezo oya ahubwo ngiye mba ndi mbwifuza ngo buze cyane mba mbyifuza cyane nyine uracyarimo kubusengera ariko Yesu yavuga ati gomeza bihangane iyo bizaza aha none wa mukecuru rero ubwo aravuze ati uyu mwana wanjye imitungo yanjye yose nzayiha uyu mwana kuko nyine bakimara kubafata nyuma ariko maze kuba umusitari oya ntura yose ntura ntagura ava kwa mukecuru ndashaka kubona yaguhaye imitungo ye naho ngo yayimpaye narahavuye nubundi yaje kuguhamagara yaje nyuma yawe nyine naraba nacyo ndaza kubigeraho ubwo twaje gutandukana niga muri tronco mu wa gatatu ubwo njya mu wa kane tutabana igihembwe cya nyuma ngiye kujya mu wa gatanu nyine basoma abantu batigeze bishyura amafaranga nanjye nyine nzamo uko nta muntu ari kundihirira nari mfite n'umwe nari mfite ariko ndi n'umuhanga bikomeye cyane ngombwa nyine ko naha ubwo mu gutana se njya gushaka akazi gukora ko mu rugo ntabwo natagiye kunyi nigaga muri interine nigaga muri interine mu karere ka Ruhango ubwo ngubwo njya gushaka akazi ko mu rugo ndakabona ubwo nyine nabwo nubundi buhamya nabwo muri rugo rugo naho navuye ari ubundi buhamya bukomeye cyane kwa mukecuru kwa mukecuru nyine ubwo ngubwo ndaturatandukana ubwo nibwo nahise nzi Kigali kwiga mbega binaniranye binaniranye mbuze minerivare nibwo nahise rero nsaka ntabwo mukecuru yashoboye kwishyurira oya ntabwo yarabishoboye kwishyuraga minerivare iri hejuru urumva nyine n'abakecuru bamujyana mu matwi nibicyurarira umwana utari uwawe azaguye mukira nyine nyuma niko yaje kumbwira ambwira n'impamvu yambwiye nabi nashaka kumushyira kuri kamera n'umukecuru ndamukunda yandeze neza ibyo wa mama wacu atamwe we yarabimpaye twararanye bitwarareye ibijumba ndabyihanganira imboga zidakaranze ndabyihanganira ariko ubu nyine ubu ngubu yasigaye abonye narakuze ubu ngubu nabaye umuntu w'umugabo asigaye n'ibyo ibyo nshaka nubwo nkiri ku ishuri nzavayo aha aho rero turaje noneho umaze kuva kwa mukecuru rero warahavuye ushaka kuza kumenya uvuye kwa mukecuru wagiye he byagenze gute waje Kigali nagiye gukora akazi ko mu rugo inyamagabe nako nkakora amezi mikeya bamatike ngikarongi ikarongi naho nyine barampemukirajya bya hatari ubwo navuye ikarongi ubwo ndimo nza mu mujyi wa Kigali nkagenda njya kubana na mukuru wanjye arambwira ngo ubwo nahabaye icyumweru kimwe araje arambwira ngo aho genda numara icyumweru mwite muzagaruka aranyirukana anyirukanye nibwo navuye mu rugo iwe njya kubita utwenda twanjye na maturange yo ku ishuri nane ngo atubimbikire nimba no kubanzaza kubifata ubwo nibwo rero nahise ngira Nyabugogo mpita njye Gikondo kumfunga nyine ubwo naragiye gufungwa rese wageze Kigali utajya ari ugufunga nahise njye Gikondo rese ikore virgo cyangwa uhamya ko urashije urababaje wageze mu mujyi utaranamara iminsi bahita bakujyana mu giko bagufashe mu rwego rwa mayibobo se rw'inzererezi rw'inzererezi ngiye umuntu araje arambwira ngo tugende afate umukandara gurike ngo tugende ngo tugende
Nwa tujye sanku biturushye nyine. Nange mbamwa uko ari umusivile nyine. Bona nyine bahise bazamura imbunda ngo tugende. Turagende. Yaguha urushye na murundi. Wagize nama bandi ikigali. Ikomeye cyane kumbe nizamaneye ko nyine. Za FBI nababwiye. Ni kigo kibuga. Ubwo babara kujyanye igikondo. Aha, ugeze igikondo. Amara ameza ane. Ubwo nyine ngiye bajya gukura bate se ku bwa Olivier ninde muntu wamuzanye. Abatuye najwe n'umuntu w'umusirikare ariko nago nza ahantu yagiye. Wageze muri Kigali rero ubwo wavugaga icyongereza. Icyongereza wari wari byumvikana umuntu w'umwa kane secondaire ntago yabura rwose. Icyongereza cyo kwirwanisha mu mugi ntiyakibura. N'ubu ndakize. Aha. Umbwira rero uyu uvuye muri gereza ahantu utamenyereye mu mugi. Waraye ubwo byagenze gute kugira ngo mbega uyu munsi wa none uburi Kigali. Kora kwine simukadi yanjye ni yakera cyane. Niyakera cyane simukadi hanjye nyine iri ujye umamagaze. Nari fite amafaranga nakoraga akazi ko mu rugo narakizeho udufaranga nyine. Ariko nyimara kuva muri gereza nahise mpura n'abagabo nabo gati se ngiye nimundangire. Hano ndi igikondo uvuye he mvuye muri gereza sindi mayibobo. Nge bamfashe mu rwego rw'inzira kandi hari inzererezi mu ndangira no bita mu gasyata kuko niho hantu atunguke ngi ninjira muri Kigali mu gasyata namenye nyine n'inyuri cyekirere barambwaga ngo sifite amafaranga bati nawe mfite bese bamagara mu motari bati no mwana agiye mu gasyata tugiye kumuha amafaranga ariko n'utamugeza mu gasyata avuze induru ariri ati mu gasyata ati ndahasi kuri kiriziya nitugira kugira leta bati naha nga kuri kiriziya nyine mu gasyata nyine niho hantu ningukira naho ibuke Kigali nyine ubwo nyine yaragerageza nyine mu gasyata arangije nyine ubwo asigaho ngaho nyine ndigendera ubwo ndahise njya kuri motive umuntu w'umuhungu wacuruzaga filime ndabimubwira nyine ndaza muri studio ye ubwo bwake mu gitondo cyashaka kazi rero nyabugogo nubundi ubwo nibwo nagera kwa mirimo murahazi kwa mirimo batarahasenye ikira gitaje cyawe ubwo nagiye kubona mbona bamakazi kuko nahise mura n'umanager wiri w'i Bugande arambwira ngo si ikinyarwanda ziruhe rero bati ngenzi cyongera ati niwe nashakaga ubundi yese ampakazi nyine ahubwo asi ufite oya ahubwo we ntago kuko niho ngo muri nyabugogo buraguroba mbura hano ho kurara njya kuri muri ako kabari nyine ndagenda ngo ngura primus nubwo amenere nkwe primus nyine nkinwe numvira no mita nyicira hasi nyine ku makaro y'abandi nyine mita nyipfundikira aka gapfundikizo bamaye nyine numvira rura ndabati ibintu banywa bimeze gutya kandi nkaba n'abantu babiri barayinywa bishimye nyine ubwo nahise ndara ngo ku meza buke mu gitondo imbeho yanyishye nyine ubwo rero manager wirarambaza ati se wabyagenze bite kutasinze byagenze bite nyine nubwo atige nahantu ho kuba mfite niyo mpamvu narahangaha mu kabari nyine ashyirambwira ati rongeye kukugirira neza ntuzame mukire ndavuga ngo yego nyine ubwo wirese amezi 30 ako kanya arangwa ngo ari ikintu Kigali kigora mwana wa mama ngo hawagora kuryama ibonye hano kuryama ibintu byose ubifite nyine ngo hari umuntu muzanye hanga se cyo gushakira inzu nyine ngo atinda arahari turaziranye nyine ese afite bya 30 njye wita umbe umuntu ngo bitagari juni aragenda ajya kunkodesha inzu ya meza 2 30 nyine ese njye kwamukuranya bita gufata bya bintu yari yaransigaraniye ngo atanabanyeho kuba tujye kwa nyine muri inzu y'ubukode nyine kuko nari nzi icyongereza nyine njye kwa kazi nyine muri hotel nyine kwa mirimo bahita mu kazi ko kwakira indaya abantu bavuye gusambana ako akazi ko kwakira indaya no kubasasira no kunyuza isasi babona nza akazi rankuranye abankura hariya banyimura kimironko kwa rwahama niho bahise banyimura hari indi hotel yabo yishami ryabo naho niho nagiye gukomereza nyina ku kazi nubundi naho nyinka njya nakira nyina abantu bavuye gusambana nkajya kubasasira bona ngiye kubona nyina nanyimbona nyina naza umusambanyi nkabo nkanabafurira nyina byari ibintu bikomeye cyane babite abantu bakora mu hotel mwararushye yendo zabyumva nyine wihangane ariko nyina Yesu giye yahankuye mukubira ko narahanze yewe ndise mbwira wirana bate rero wiri twabanye igihe kinini cyane ihangane ukuri nakwishya amafaranga yawe ntago kandi kazije nagashobora waje kugera uramwishyura ndamwishyura bya 30 nyine yampaye ubwo nyine nahise mpava kuko nani z'icyongereza nyine nahise mpura n'umuntu n'ubundi wo muri Tanzania ahita ambwira ati ndabona rero wamenye waba uri umunyabwenge reka ngo uhe mashini yanjye ntago ubize ariko bazakwigisha byagiye mvira 2017 mu cyumweru ntangira kuba umudije gutyo mpera muri Nyabugogo mba umudije urame ndamenyekana ntangira ko nabyo kurya bya biryo nyine nari narabuze ndagenda ngira ubwanwa ndagenda umusore umwe ubwanwa bwaranze kumera waba urameze ndagenda ngira ubwanwa bwishi cyane nyine ndagenda nyine mba umusitari ubwo umuntu wo muri Tanzania imashini arayigurisha mpitamo n'umundi muntu ahita nzana muri Nyamirambo ahita ampereza indi mashini ahita nkomeza nyine ubudije nibwo nahise none nishyura mu byo gusambana rero sasa ariko ngeze Nyamirambo ubwo nibwo nahise mbwira nahise nicara ndaba nijoro ndatekereza ava turi ku ngubu wa mukecuru wandeze koko
ubwo byarangiye gutya kuko nani kintu kimwe muhaye nanamwishimira base ubwo nibwo ari sinjya kuri umuntu nyine umutene ubwa t-shirt yange ifite amafaranga anga yange ndebere igitenge gihenze kurenda ibindi bitenge muri 2018 ugihenze kurenza ibindi bitenge nyine ahubwo ati nakikubonera nyine ndamuheza amafaranga muheza n'amafaranga kugura inkoni nyine eh naba ati ngiye kuzabishyira mama wanje Mwita kushaka na telefoni nziza mu mujyi niyo ndayigura nyine ubwo umunsi umwe muhamagara kuri telefoni mu cyaro y'undi muntu umuturanye ngo atinzaza kugusura arambwa ati sura cyabaho nabwo ati ndacyabaho ubwo nyine nabwo ati nzaza kugusura rero umukecuru ubwo nyine aritegura ntanje nyine nza kumujya kumusura narabaye umusirimu ntakirya bya bijumba bye ntakirya bya mbogaze aragenda nyintekera ibirayi nyine ndarya nyine ubwo ati rero ubu ngubu naragiye nitaho narakuza nawe urabibona nyine nze kugushimira nko umukecuru wandeze kandi tukabana mu buzima bwiza nyine kwenye mvana miji tenda ya chimu hereza, mwereza ni mwereza jayi chumba, mwereza na telefoni, mwereza na sim card nyine. Nunga atiru nja nguche nila, nzaja mkua magakuna telefoni nyine nguza ni. Uzajui chajinga hanga hama unzu haro umurido, kwenye uzajui tukwa lejechu nzaja mwereza nguha magari. Ugole robi jabi, nubijo sarabi wa nambi muhaye, bugache mwajito, kwenyewe kuna ifita kasi kabosi, narahara ayo buchanjende. No, no kumbi na webugache ya aja kumurenja wa wango murenja wakamejere nyine. Kubeleka, wamu chetur ngo kubereka ibintu namuzaniye nyine ngo bama mwacu ufite imiryango yigeze ngurira telefone yigeze ngurira bino bitenge umwana wanje w'ikigari nyine yansirimuye nyine ngo kumurenge baragenda barumirwa nyine nk'umukecuru urumva nyine yagiye biramunezeza nyine ubwo ubwo rero yabijyanye kumurenge eh kubiragirango birate nyine igitenge na telefone nibone eh yo kwitwaza nyine kuko ari umukecuru eh aragati umwana wanje eh umwana wanje nareze umwana wanje yanzana ibi ngibi nyine ubwo nyine abantu nyine ntangira kumenyekana ko ndiwe umukecuru nyine abantu bareze nyine niko nduwe ariko nyine ntaruwe nyine mu maraso nyine ku nyine birangira rero ubwo nibwo muri iyo minsi bazaga kumubarura ngo abantu bazamujyane mu bitaro mu bigo by'abatishoboye nyine noneho aza kumbi pari nimugoroba ndabyibuka nyine basi mukecuru kambi byahabaye cyenyine ndamuhamagara ambwira ati rero mwana wanjye nkufite nawe ubutumwa uzaze mbukubwiye ubwo nibwo rero nagendaga ambwira ati rero mwana wanjye isambu yanjye ahiri urahazi ni nini urayizi abantu mukecuru ndayizi nino nzu banyu bakiye leta nyubakiye urayibona abantu ndayibona tse bino bintu wakemera nkabiguha ati se mukecuru kuzi nifite ubuzima bwiza wabimugira mbikoresha nyine arambwa ngo uracyari umwana ati subira Kigali ugende uri umuntu bitekerereza nyine uzama igisubizo bwakiye baza kumutwara inzu asiga ifunze nisambira aho ngaho nyine agezeyo arahamagara ambwa ngo ntago urabitekereza bati nabitekerejeho nyine ati no batekereza za rero ngo ifunguzo z'inzu isambu yo ahiro rahazi nibyo byo nzanze nzaza nje kubikwandikishaho bijye mu mazina yawe byose nyine kuri ngo aragiye nyine bagorera muri abo bamurera barambona turabuvugana nabo ati umwana wa Melania ati umwana wa Melania ati rebya guhaye bijyane kandi ntuzigire bitanye nengo ugende byahe nk'umwana w'umusore ubwo rero nibwo yabimaga amereza ifunguzo z'inzu ubwo ngubwo ngufite inzu yanjye nziza ubu ngubu banyu uje bagucumbikira yesu we inzu yanjye ni nziza bindi rone zino nzu kagame bakira batishoboye nyine z'amatafari nyine inzu zibose ifite shaka amabati nyine nk'aya ngaya nyine nanyi ndayifite haleluya ubu ngubu ufite inzu yanjye mu karere ka Nyamagabe iri mu kibanza ntazi ngo cyaguzwa ngahe ndashimira NSE ngo ni se wifuza yesu this yo ni yesu wakwihereye ishyamba rinini n'amasambu manini ubwo ngubwo rero nuko nko byaje kugenda mukecuru se bikwandikishijeho yaje kunyandikishaho 2018 gutyo yaje kunyandikishaho birangira bibaye ibyawe birangira nyine bibaye ibyanjye nyine kandi afite imiryango ikomeye yakwiye kuba yarabyanditsweho nyine ariko aravuga ati uyu mwana ni uwanjye ni uwanjye ni njye namureze babinyandikaho mu mazina yanjye abiri siko bwa Olivier nyine ko ntawe mitungo akarwera Melania kandi bakaba yimaye ntamana niza Melania yarabisinyira na leta irabisinyira nyine nanjye ndabisinyira ko ntawe wabikwambura habe habi ubwo nagira nyine ubwo nyine mbivuge gutyo bati nyine Yesu mwahuye gute banyiri sambu baje kundoga banyiri sambu bahe bo mu miryango yabo ya wa mukecuru bumvise ko ibintu byose yabiguhaye bahagurukiye gukuroga barandoga navuye Kigali njye Nyamagabe ndagira ndajya ni kuko nari umusinzi ubwo ngubwo ntangiye mbwonjya kunywa inzoga mu kabari natashye nijoro nasinzi umuntu ujye ukunda kugira ijwi ry'Imana bwa ngo bino bintu bireke n'ijwi ry'Imana nubwo utarakizwa wati waretse gusambana n'iryo n'ijwi ry'Imana ntashye rero nimugoroba ndagenda ndaryama urabona inzu batwubakiye nuvanga ifite umuryango winjirira mu rugo mu hagati arimo undi muryango ndetse n'umuryango usohoka mu gikari hanze ni imiryango itatu nyine iri mu nzu isohoka igenda ubwo noneho nsohotse nijoro ngiye kunyara numva umuntu arankurura arimo arambwira ngo wikingure uwo muryango nawe ujya wumva ijwi
kugangurika bino bintu iryo nijwi rya marayika ryo ari kuburira bangwaritse gusambana wahitse kunywa inzoga nyine nimwe nene ukaje ubinywa ukumva nyine uranababaye wamara gusambana ukumva birakubabaje nyine iryo nijwi rya Imana biba ari babaye kuri wowe nyine giye kubona umuntu ari marankura ngo unyura kuri uwo muryango ngomeza guhatiza mfungura wa muryango wa mbere nafunguye mu cyumba mfungura umuryango wa mbere kuri korodori ngeze ku muryango hanze nyine none nshyizemo urufunguzo numva mbaye amazi neza nyine zwirira hambira ngo winyura muri uwo muryango ngo ihanyura nyine ndanavuga se none nyure hehe nyine kandi nta muntu twararanye muri iyo nzu ngo soho kujye ugiye gucungura wa muryango hefo ngo ugendeze ngo kujye kuri toilette nyine niko koko nyine nabikoze ndagenda nyine njya kuri toilette nyuma kuva muri toilette umuntu ese amera nk'umumuye guca maso akimara kumurambwa ngo ugahitegereza hasi nyine kumbi wa muryango uva mu nzu hano naragiye nsanga haramabyi y'umuntu mukuru nyine wa muryango nyine nashakaga kwinjiramo nyine haramabyi y'umuntu mukuru bayakasemo kabiri noneho bafata imbeba bayikata nayo mu kabiri umutwe w'imbeba bawohereza mu nzu y'imbeba bacyoreza nkuko nyine namabyi ni ikizeru bayakatamo kabiri bashyiramo umuhanda noneho mu imbere aho ngo nyine gutyo bashyiramo umutwe w'imbeba ureba mu nzu n'ikindi y'imbeba kireba hanze nyine gutya nyine nijwi rambwira ngo uriya mukubirenza gutusara ugahita ujya gutoragura amashashi niko umuntu yese ambwira nyine ntarakizwa ntarakira na Yesu reka nari nyuma gaturika iburira abantu bose aho wari hose Imana izaguhamagara kandi guhamagara mu gihe kigoye bya bintu watigira nyine nabwo itangira gutora amashashi nyine ngo nibwo nahise mvuza induru ndi n'umusinzi n'inzoga z'ikindimo abantu nyine baraza barabibona ubwo ababyeyi bahita bakubita abana babo bahita bagena bati ni ibirozi bya rero ubwo amabyine wihikuriraho nyine kubera ko mfite ikigega mu rugo nahise mvuga amazi ku kigega nyine mpita ya wa mwanda mpita nk'ukoropa bose nyine birarangira ubwo nibwo bosi Kigali yamumugaragara arambwira ati rero dufite ikiraka mu musigiti hari amajengo i Nyamirambo ugomba kurara ugeze ikigani ngo ati nako byakunanze reka nzaze ejo abati nta kibazo kuko nari mu DJ mu star ukora mu tubari ahantu hakomeye mu makwe nari mu DJ nyine abundi abantu bese banzi kuri DJ nari ndizi nabazi banzi kuri DJ ubwo rero nibwo nabyukaga nza mu gitondo ngeze ikigali nimugora saa 9 ntangira kumva mbabara gatuza nakunama nkumva inyama zirimo ziragenda zomoka mu gatuza none mbwira umuntu ambwira ati shuti yanjye rero bandozi arambwira ati watoreye icyuma nabwira ati natoreye icyuma aisha arambwira ati rero ni cya cyuma cy'abasore muterura ngiye kubona kandi gatuza nako karatatswe ntangira kubara gatuza kombi ubwo rero nibwo nahitaga nicara hasi ati mwana bandoze kandi bikomeye cyane mutekereza ko n'iryo joro ryakeye kuntu byagenze arambwira ngo bakuroze ubwo rero nahise fata ibyuma ndabizinga bitwara mu modoka nahise naha ngeze muhira njya mu kabari mu icupa rimwe ubwo mvuye kunywa icupa rimwe nibwo nageze rero nimugoroba hari make njya kureba make hari akwa mayaka nijoro make ya Tottenham na Ajax bo barabizana bareba make nibwo nageze nijoro mu gihe rero Tottenham yatsindaga Ajax yishyuye ubwo umutoze yise yaseleburaga nyine nanjye nibwo nahise ngwa mu isari ahita bavuga ngo DJ arapfuye bahita banura abanjyana mu ngize mu rugo sanga harimo haraka hari umuriro uteye ubwobuto bashyira mu nzu nkumva ndimo ndashya bikomeye cyane nyine ntangira rero kuva amaraso mu ahantu hose hari umwenge aravuga ati DJ arapfuye ubwo nibwo rero numvaga ijwi rirambwira mu mutima nawe ngo ufata telefone wandikire mukuru wawe ya ubwo rero nabwiye ko n'ubungubu ndi umwarimu wigisha abana ba primaire nkabatoza kuru coaching ibizamini bya leta nabyo ndabisohora nkabibahereza nkabafasha kwiga no muri secondaire mu wa gatatu nabwo ndacyafite ubumenyi bwabyo barimo baje ngo se wakijije gute byagenze gute nuko nguko nyine baje kundoga bakimara kundoga nibwo nyine nagarutse i Kigali nimara kuza i Kigali naje gufatwa nagiye mu kazi nyine bisanzwe ubwo mvuye mu kazi ndababara ubwo rero bagiye kumvuza bakimara kugera kumvuza nibwo nagiye kwivuza ku mukecuru hano kurya nyuma arangije aravuga ati n'umwana azakorera Imana nibwo niko byagenze umukecuru yaramvuye ariko ntiyamvura neza nibwo naje rero kujya mu kazi n'ubundi kuko yamaga umuti ukomeye cyane arawunywaga bikambabaza nkumva ndababaye bwa busitari bwanjye buragenda bupfa ubusa amafaranga aragenda arabura arashira wowe ushobora kudukurikirana kuri kamera ariko bwa kuri umusitari ariko umubiri nazanye naje gusaba nta kintu umaze ibyiza biraba ngo ujye ubana n'abantu bose amahoro ngo kandi ugire umwete wo kwezwa ndetse no gukiranuka Imana rero ijye ibaha umugisha ubwo ni ukuntu naje gukizwa by'imbere byuzuye naje kujya mu kazi mvuye mu kazi ari nimugoroba ndi ku kazi nari n'umu DJ n'ubundi bisanzwe nagiye kumva numva ijwi rirahamamagara nimugoroba saa 9
Isomo igitabo cya mbere cya Samweli bice bitatu murongo wa 11. Samweli ngahamagarwa yahamagawa nijoro aryamye ari nijoro aravuga ngo Samweli Samweli ngajya kureba Eli aramubwira ngo ntago nguhamagaye. Nanjye rero nuko nguko naje guhamagarwa mpamagarwa izina bita Olivier ari nimugoro wa saa 9 naje arambwira ngo Olivier nditaba ndabaza se ninde muntu mpamagaye muri mwebwe bari barimo imbere muri boutique rawa ati ntago tuguhamagaye mpamagarwa bwa kabiri ndavuga ngo Olivier ndongera nditaba mpamagarwa bwa gatatu dongera nditaba numva ijwi rambwiye ngo ese wakemera nkagukiza nava turamukinyije bino bintu bandoze nange ubwanje nyine nagukorera niko ko nyine yaje kumamagara arambwira ati ngambuka kaburi mbuze nkwereke nge nagize ngo nimyuka mibigiye kunyica ariko nari usanga ari umuntu mpamagaye kuko niyo ma video yavuga ngo harirwa mwege ngo murere ibyo abandi batarora twe tubabwira ko twabonye Yesu harabona nyine bamwize ko batamuhishuriwe nyine byaje rero kurangira atunza gato kirya muri ade kakurya muri ade pera arambwira ngo se rwa rusengero raruzi n'abatura rusengero nyine ngenda ruzi arambwira ngo se wanyemerera nkagutumira ukazajya muri ade peri ukagenda bakagusengera iyo myuka mibi bakureze ko uzakira nkagukoresha ndavuga ati nzajya nyine ahisama gahunda amateranira abera muri ade peri ambwira ko bagira niba ture nari umugaturika ambwira ko bagira niba ture ambwira ko yari n'amasengesho y'icyumba ambwe n'amateraniro ku cyumweru arambwira ngo nzagukiriza mwaho ngaho nibwo nagenda njya gusenga muri niba ture mu gitondo naratashye ngeze mu rugo ndyamye nijoro nka saa 10 nubwo umuntu arimo arankira igita mu birenge arambwira ngo nyina kwamagaye ngo tugende muri niba ture nahise mva abana bagangira muri niba ture gusenga narahageze mu gitondo nsanga arimo arigisha ijambo ry'Imana mu rwandiko rwa mbere rw'Abatesalonike ibice 4 murongo wa 7 biravuga ngo ntabwo mwahamagariye kwanduzwa ngahubwo mwahamagariye kwezwa nuko nyine basengera muri niba turero bakizwa nanjye nuko kuko nakijijwe ngo ntagenda nyine baransengera ntashye mu gitondo ijwi rambwira ngo ya miti wanywaga buri wa kabiri ugende ujye kuyimena ntago uzongera kuba barukundi kuko niko byagenze naragiye nkimara kuyimena rero birangira nanjye nkijijwe gutyo ubwo ntangira nyine ngo ngiye guterana ku cyumweru numva baravuze ngo dufite abantu babiga umubatizo ubwo nagiye gukiza 2019 nko mu kwezi kwa gatanu ubwo uko twatangiye kwiga umubatizo mu kwezi kwa gatandatu nge niza amezi atandatu ubwo natwe mu kwezi kwa 2019 mu kwa 12 kuri 2021 ndetse muri iyo minsi ari kwigabura ryane nibwo nahise mpabwa umwuka wera atangira kujya nkoresha ibintu nyiri by'ibitangaza nyine bikomeye aribwo ndimo kuza kuri kamera kugira ngo mbabwire neza ko ibintu tubabwira ariko kuri kandi ariyo nzira buri wese umva buno butumwa abwe azabyumva rero nuko naje gukizwa Yesu aranyereka anyerekera mu nzozi anegeka ibintu bikomeye cyane nabwo n'ubundi buhamye bukomeye kuntu yaremye muri sashika ndi umwana mutoya ngo njye muri umuntu muri sashika namuzi n'ukuntu yampaye izina ry'umuntu waturutse cyangwa ngo nta bintu byo kurya agira n'ukuntu nageze muri sashika akagenda ndakaba intambara zikomeye ariko mareka akagenda akirwanirira intambara zina zikada zirangira nibwo yongereye kugaruka kuri kamera kugira ngo mbabwire iby'Imana igenda ikora n'imirimo ubundi buhamya bwo buza busanzwe ubwo mfite ubuhamya bunini cyane kandi bukomeye ntabwo ngize mbubabwira kuntu naje kurwara indwara y'uruhu bikomeye cyane ndagenda ndababara ariko ndashimira Yesu nyine yamagikara cyiza ubu ngubu sigaye meze neza na ya ndwara narwaraga kera narwaraga umutwe sinyindwara umutwe narwaraga umugongo sinyindwara umugongo ariko nkurikiye kuri kamera ushobora wenda kuburwara umugongo kuburwara umutwe ariko njyewe ntabwo nkirwara ibyo bintu nyine ariko nawe nakubwira ko nawe wakira kugira ngo uwo mutwe uhore urwara wa buri munsi ukire n'umugongo nabwo narawurwaraga ariko ubu ndashimira Imana byose byarangiye sinyindwara izo ndwara zose ubwo rero nibwo twakomeza rero nuko nguko naje gukizwa nge nahamagawe n'ijwi nibwo ryanyihamagariye nkabwiye njya gusenga abantu bavuge ngo ese ngo inuza ukizwe hoya nge n'ijwi ryamamagaye saa 9 z'umugoroba rimamagara gatatu nkuko nkuko Samweli ryamamagaye gatatu nge nagiye kubera ijwi rero hari n'abantu bagiye gusenga bagenwe na bene wabo rwo iryo jure niryo ryanjyanye ubwo ngubwo rero ubwo duherukana ubushye twavuze ku kantu kitwa Labero ndumva rero nahita nkomerezaho nuko uko nahamagawe nushahenda ko ngubundi buhamye uzanumira wanyu mu materaniro nze utanga wanyu ariko nanigishe buhamye bwo ndabufite kandi bwishye bwa kuba kabene data ndetse n'imiryango yose tuye mu Rwanda muri rusange kuko nabona buhamye muri ADP rusigaye bwaracitse nta bantu bagitanga ubuhamya abantu bagize iterambere nta muntu ugitanga ubuhamya abantu sizi ukuntu byabagendekeye ubwo rero nibwo ubwo rero ejo bundi mu gihe cyashyize hashyize iminsi myinshi cyane nibwo rero nagiraga ku rurembo bitaga Siyoni nibwo nabwiye ka kantu ka Karabero ka FBI ndetse na Labero reka nongere nyisubiremo yenda Labero ntago nayizanye ariko Labero ni kaka nyine kameze nk'agakebe ukuntu mufungura mugakara mutuvuta mukisiga natwe nyine muratuzi ariko nagira ngo bwireshuti yanjye bazagucekinga nongere mbisubiremo imenye bazongera nawe bagucekinga nanjye ubwanjye barancekinze nagira ngo rero mbabwire nanjye ubabwira nanjye barancekinze ngiye narahageze nagiye gusenga umunsi umwe ndavuga ngo mana isi ko bavuga ngo waravuze ngo ni wowe rembo kugira ngo munyereke irembo rize wanyu mu ijuru
Unu saa kusoma bibiria usome ubutumwa bwiza bwa Yohana bicicu mu murongo wa 9 bibiria avuga ngo ni njewe rembo umuntu nemera kinjira muri njewe nyine ngo azakizwa navuze ati nanye cyakugira muri birembo rigira abantu bajye mu gambi bw'Imana nyine nibwo rebangije kurembo rero Sioni sanga arimo barasikana abantu nyine uko rero nyine basikanaga nanjye bavuze ngo sikubwa rivi ni umuntu tugendereye bagiye kugusikana urebe nyine bazanye icyuma gifite imibare nyine baranze bangeka ko nami baririmo nyine bahiranga icyuma baragenda barasikana nyine mu mutwe barasikana baragenda kuko kera narasomanaga ndumusambanye mba no mukabari bageze ngaha kumunwa barasikana basasi nyisomana baragumeza barasikana bageze kunda icyuma kiramfata kirasakuze nibugenda kubeshya uzaje muri shike nyine zaje kukira cyuma batagi gushyo cyangwa zaje mu nyubako zikomeye ahantu hose basanga kira cyuma kigasakuza bahita bavuga ngo kuramo ibintu ufite nyine n'umugambi bw'Imana rero niko bimeze bazakuciye kinga nyine nibaramuka icyuma kigufashe nyine gakeye nyine uzavuga izo fraud ahantu zijyanye bazi rero nibatse kinga bagasakaza kikigera mu mutwe nyine twageze ku rurembo umuntu umwe baramubaza bazana kanuko gatablete bagashyiraho ngaho baravuga ngo mwese ngiye muvuye mu nda izabanyoko nyine muri mwese nyine ngo mwese Imana haba igikara haba umuzungu haba inzobe ngo mwese mkwisi yose ibaho ngo mwese Imana ibaha inzara zinzwe z'umweru kandi koko nyindemye nyine sanga nibyo nyine uzarimo inzara z'umuzungu ni n'umweru nawe izawe se z'umweru n'umweru nyine n'abantu bose nyine n'umweru nyine bahisa bazu umuntu umukobwa wabo ngo none uwo mutuku wavuye he kandi kuyo babaza gumwe cyabaga ari nk'igikundi ngo umukara wavuye he ngo ese ngo uyu musatsi wawe uburu washyizemo ngo bwavuye he kutarebize ngo usaze ngo ugire imvi uyu mwiri wavuye kutari umusaza kandi iyo bavuze umuntu umwe nyine utubona ari igikundi gipfuye nk'ikintu kikibanye nyine cyose kwandika kiryamye hasi nyine tubati none ko twagwe inzara z'umweru uyu mutuku uje guperezida mutuku wavuye he uri mu mujyi nyine irebe ihita wireba kakanya irebe ku nzara zawe ko twa inzara z'umweru uyu mutuku wavuye he nibo bakuko kuzajya mu bwami bw'Imana ko kubizi neza uyu mutuku nyine irebe nyine uyu mutuku wavuye he witeye igisubizo none se nyine uburu washyize ku nzara cyangwa si umukara nyine uyu mukara wavuye he ko twavanye mu nda za mama nyine wavuye he nyine niyo mpamvu ngo Daniel ageze iba Buroni gwenze kwiyandisha ibiryo by'ibwami nyine iri hajambo ry'Imana ko nabyo bayitwikira n'ibitwikisha nyine uko rikwiye nyine ibyo by'ibwami harimo ibintu byinshi nabonye wa mugabo we harimo ibintu byinshi cyane ubwo ni rero nibwo umukobwa mvuga ati rero ati ngaho rwose ugiye gutunganya inzara zawe kanyana na kugira nawe kugira ngo utunganye izo nzara zawe nyine nibwo nese mbona ikindi gikundi kindi ijwi rangwa ngo nabo ugende ubabaze nyine muri dukurikiye byanteye ubwoba ariko nukuri zanganukiye kuri kamera abantu bazabyumve abantu bararushye nukuri bibira vanga mujye mwifata ntimukifata uko mutari ntimukifata uko mutari ngo cyangwa mwireme ibice nyine niba uri umukristo bigaragaze ko uri umukristo igihe kimwe kiraje kigiye gusohora aho ngaho tujye mose kujya kwigishwa vanga ngewe nitwa Sikubwabo Olivier ngo nurutse aha ngaho ufite abantu ibyo ngibyo bigiye kuvaho iyo vanga nitwa runaka ndi umukristo ukomeze ijambo ry'Imana ibyo ngibyo byose mugiye kubibona rwose bazajya bagutumira nushaka kuzaba ufite abantu 10 nyine nitwa runaka ndi umukristo muri ADPR cyase ndi umukristo ibyo byo birarangiye nyine vanga uyu ngo ufite abana ngo ibyo ngibyo bigiye kuvaho ugiye ndavuga ubutumwa bwa Yesu niwe mpamvu rero Paul yarakira Timoteo abatesanirika nza Paul andikira abakorino ba mbere gice cya mbere umurongo wa 14 yagiye abwira itorero ry'ikorino araribwira ngo ntago naje nje kubabatiza hoya ngo cyakora ngo harimo babiri nabatije ubwo ngo ikintu cyari ngo ni ubutumwa bwa Yesu nibwo bwanzanye nyine abantu tujye kuvuga ubutumwa bwa Yesu nyine tutavuge ngo nturutse ahangaha hoya ibyo bigiye kuvaho rwose ujye uvuga ubutumwa wigendere kuko n'ubundi ba Petero avuga ngo bari abakristo nyine bari bafite n'imiryango basi wa mu muryango ngo naturutse runaka hoya mugiye kujya mubuvuga mwigendere urimo pastor iri mu kinyiteza umuvuga ubutumwa mugenza ngiye urimo iranyitegereza igere kiraje nyine wowe nyine utangire kubyitoza nyine uvuga ati ndi umukristo ibyo ngibyo nyine birangire ko mugiye kubona mu misiri imbere n'amasanyu muzabibona kandi n'ibimenyetso birimo biragenda bibahereza ngo nibwo nese mbona undi mugore rero yaraje wa mugabo we ni ikintu gikomeye cyane ngire nyisure mu bwa kabiri araza buriya umugambi w'Imana ni ikintu gikomeye ku muntu yadisobanyaga ko uri ku isi uri mu mugambi w'Imana wesigaye wikontorora rero disi ko mu mugambi w'Imana nyine ntago uzi ikintu gutekerezaho umugore yaraje n'abantu n'abagore babiri ngiye kuvuga ubwo nimvuga babiri ndaba mvuze abagore bari muri Amerika mvuze abagore bari mu Rwanda mvuze abagore bari muri Tanzania abari mu bihugu byose nyine ndavuga aba bagore babiri mu Rwanda barahari ibyo bihugu mvuze barahari ndetse no mu bindi bihugu nyine nabo barahari abo bagore babiri uhita wisanga muri abo bagore nyine ndavuga uwa mbere yaraje baramubwira ngo mu mugambi Imana ngo Imana ikimara kukurema kagukira ku isi yahise kuzabyara abana 10 none ije kumurika batanu bavuga ngo abandi batanu basize he umugore abitekerezaho arabyamubwira ngo ukiva mu nda mama wawe
mu mugambi imana yari ufite kuzabyara abana 10 none uje kumurika batanu none abandi batanu bari he hayisaza umuntu w'umugabo ahita bagati mu mwirika babana batanu ahandi bantu bagiye nyine bana bashutizanye mwebwe muravuga ngo onapongo ntago ari cya niba ugira ngo ndakubeshya fata bibiliya yawe uri mu kazi soma igitabo cya kabiri cya Samweli 24 umurongo wa mbere nugira ku murongo wa 10 bibiliya ivuga ngo Dawidi ngo akuka umutima ngo aragenda ngo agwa yubanye kuko ngo we ngo yabaza abantu atanagiye n'umurona po nyine we gusa ngo yabaza abantu byonyine nyine biravuga ngo yakutse umutima ngo agwa yubamye nyine aravuga ngo mana niki kikundekishije nyine bibiri iravuga ngo Dawidi akimara kumva ngo akawuze icyaha nyine ngatangira kwiregura ngo muri kahita bwati hoya misenguzana ibihano bitatu nyine icyambiro ahitamo kuba uruzere ruri umwami icyaka uratamo inzara igiye icya abisiraheli icya gatatu cyangwa se nyine ngo nteze mu gigamo mu gihugu cyawe nyine aravuga ngo byose inzara ndayizi yarandiye kuruzero ruri umwami ngo biragatsindwa nyine aravuga ngo oya kugiye guteza nyine mu giga ngo mareka ngatangira ngo uteza mu giga ngo abisiraheli ako kanya nyine ngo Dawidi abona aravuga ngo mana niki gitumye utera abisiraheli mu giga ari wakoze icyaha kodeda abanye ko ari ibintu bikomeye ngafata umutungo arafite ngaragendera ngajya kugura iby'agaciro ngo kumuturanye ngaragendera bigwabijyana mu nzu y'Imana muravuga ngo kare kose se ubundi ngo nakubwiye ngo abantu nabanye ntago mwemere kubara abantu ushobora kuba ufite ubushobozi cyangwa utabufite nyine wibara abantu ngo kone imibereho y'ikigare cyangwa nako ari amashuri yakugire umunsi muzajyana mu mugambi w'Imana rero ubwo asanga guha abana kuzabyara abana 15 ubwo azajyana ngo asanga umuritsi 10 shuti yange bazakoza handi batanu handi abahandi bagiye Olivier ndabikubwira aka kanyagurya ni imibereho ndabyumva umugore umwe yaransekeje nagiye kwigisha umunsi umwe araza arambwira ngo twige iwacu ni muri Kenya arambwira ngo none se ko wigisha ibintu bikomeye none ngo nkabafite umwana wanjye yiga muri Kenya biga basutse n'iryo tegeko nanjye ngo nibwo namusukishije mpitamo ikibazo namubwira ngo se cyagihe ubwo inuza ya Mose yajya kuzana abisiraheli kwa farao faravuze ngo abana bifura bose batarije imyaka yose mu bice nicyo cyatumye farao arokoka isukije ko inosi turimo yakakanya atariho kwa farao yaravuze ngo mwica bonga ko none ubu none satani yica abahungu n'abakobwa kandi akabikira icyarimwe ntavuga ngo uri umuhungu cyangwa uri umukobwa uya ngabikira icyarimwe nyine none niba yarabashe kuba yarakora farao aba abari abakobwa babami bakarokora farao none umwana wewe wifitiye ngo igango banyu ngo ni muri Kenya ngo murasukisha abana banyu none urakeka none niba utafasha kuba warakura umwana ngo kuri icyo kigo yigaho umujyana kugenda ikigo nyine badasutse nyine niwe wamwiciye nyine umugore yararangije nyine aranyitegereza uwo mugore arangije arambwira ngo ndatsinzwe aratsindwa abati koko byuvuze ni ukuri nyine nabwo ati rero niba utsinzwe rero fata umwana umukure muri icyo kigo wiyigaho nyine gituma umwana asuke wowe uri umukristo umunyamwuka ariko urasusukishije umwana w'udasutse nyine utazizi narashatse azazira narabyaye ubona ko nkarenge nyine waba uri umumama ufite abana bawe bariga ku mashuri bambara amapantaro barisukisha nyine kandi nawe uri umukristo ye nacyo cyiciro nyine ugezemo kuko ufite amafaranga niyo akuyoboye uyo mwana wiga hano wahenze nyine ese nawe barabashe kurokora uriya mwana Mose uwo mwana wako kumurokora kumuvana kuri icyo kigo yigaho koko mujyana ku kindi kigo badasuka koko si ibintu basi bitoya ubwo rero n'ubutumwa nawe ngo abamubyeyi ugende wicekinge n'ubugira ngo nyine ndakubeshya uzahagera uzabazwa kuko Imana izazana umurimo wose rero mu rubanza umurimo wose uzaza mu rubanza niko ngo rero byaje kugenda umugore wabwa ati rero mu bana icumi ariko uzabyara tuzaniye batanu abandi batandika tukaba kwereke nyine uko ngo yagiye bahise bamuzana na taburo nyine ngo cyagenge ujya kwa muganga uko wagiye kwa muganga n'umugabo wawe mukagenda mugasinyira ko umugore wagiye kujya muri onapo nongere mbikubwire bavugira ko napo atari icyaha biri kuzahura na Yesu agufite umugambi ukomeye ubuzima umva naciyemo bakanshyira muri toilette simfe umwandu kandengera nkagwa muri toilette rimwe kabiri ndetse n'amazi akanywa n'ubwo myana babwiye ari umugambi w'Imana kugira ngo nzaze kuvuga bino bintu rero uwo mwana wagiye kuko wagiye kwa muganga bagushyira hari kuri hariya meza ugasinyira ko ugiye muri onapo ukagenda bagushyiramo ka kantu kameze nk'akavi kwa muganga nyine uvanga iyo vi nuvanga uwemereye satani ubuzima bwawe bwose ariko ubwami bw'Imana nyine bakuvuye kuba gukuyemo uko ugatunze uri hariya mu mujyi nyine uri mu rusengero rwacu rwa DPR uri mu gatulika uri mu Yehova nta dini izajya mu bwami bw'Imana hazajya umuntu ku giti iki uko iravi uyifite mu kaboko kawe umeze gutya ndako mu bwami bw'Imana bakuvivuye kutakibamo satani ubwo yarakuvivuye ubwawe ndetse n'umugabo wawe yabavivuriye icyarimwe nyine disi bahita muzanira abana abandi batanu nyine giko nambana uko umugabo ngo yajyaga gura n'umugore kuko irantanga Imana yirayime ngo izavamo umwana nyine ngo mu byo bw'umuko Imana kuko ngahita avana yabitaga ivana mu mwana koko direct nyine ubwo yagiraga mu mugore
Latif ari kumwana Imana yita givana mu mwana nyine umugore ngiye ko nambona utwana dutano dusirima turi mu bwara ngo mama uraho umugore esa kubitwa nagaye navuga ngo ni gute abana banyita abana nigeze mbabona mu isi nyine tabanga bani babana nyine wishari mu mugambi Imana batanu bari bahana mu mugambi bw'Imana nyine icyo baje babana batanu nyine bari mu mugambi Imana nyine hagezeho babiri bonye nabandi bose Satani yarabajyanye muri aba bandi batanu harimo nabandi bantu bakusaza mu bwami bw'Imana rero we wabishe bataraza nyine Imana itumwereka bwa bwana butanu buza vanga mama papa buza buhobera ababyeyi kandi abangwa ntago bigeze babona nyine bagizaga ndi muhoro ukomeye cyane mfata umutwanyu mitanye ndamushyira kuri iyo meza arimo kumwerekeraho ahangwa Olivier nguburuka wongere birebe abati ndumva nahabye ndagenda ndahaba koko birangira nyine umugore nyine ubwo yabwiraga umugore umwe nyine nahitagamo nk'ikintu cy'ikibaye nyine cyose nyine tutekeka kikubitase nyine cyose ko cyakabaye nyine yera vati barabose ubona bose nyine baragiye kwa muganga babashyira mirazi ubwami bw'Imana bavuye ko nta barimo ndetse ubwami bwo kwasa nyine bavuye ko bari kwa Satani nyine iyo mbwira abanyarwanda bene wanyu nushaka kuzana mire mu materano nzabivuga kubera yuko twebwe aho twe dutiye ubwoba n'abantu hoye ee ntago ibyo ngibyo bijya bidute kuwa ni byiza basiye nange Olivier ni napfa nzavuga uno mwuka nasize nanze nyine yenda mu inyarugenge mu rusengero hari umuntu wabyumvise nawe azagenda kubibwira abandi bantu nyine ngo muhaguruke mugende muvuga ubutumwa ntago bivuze ngo mugende mwicari ee kuko tugenda tubuvuga ngo mwumve nyine wa mugore mu Rwanda urahari aho kandi uragafite hano mu hano uragafite karimo vi kitegereze nyine iyo vi irimo hano nyine uvanga iyo vi nuvanga ubwami bw'Imana bwaje kukuvivura kera kutakibaho ariko kwatana nyine ubu ngubwo ufite vi Satani nyine akwifitiye nyine ubu ngo numugore wa mbere mu Rwanda arahari muri Amerika arahari ahantu hose nyine arahari muri Tanzania araho umugore nyine arahari ndabikubwiye nyine utubitekerezaho neza nyine ubyumve nyine yagiye nisoma igitabo cya kabiri cya Samweli 24 umurongo wa mbere ngo niyo mpamvu rero disingwe sava mu isi Luka 24:44 yavuze amagambo akomeye ngo yahamagara abigishwa be arabwiye ati muze nyine mbabwire nyine ngo yabunguye ubwenge ku byanditswe kuyongo ngo bajye babisobanukirwa nyine cyangwa kubwiza mu gihe mwaka isoma kugutya kukanya ntubisobanukirwe nyine ngo twebwe ngo yaduhaya yatwunguye ubwenge ku byanditswe ushobora kusoma ijambo ry'Imana ugasanga nyine nta bwenge baguhishuriye nyine ariko wa muri Imana amwishuriye basi n'ujye umwumva ati n'umuntu koko n'umukozi w'Imana kuki nyine soma no magambo sinyumve ariko yasoma nyine akayumva biterwa n'iki nyine ngo abungure ubwenge ku byanditswe kubwo ubutumwa bwiza nyine Imana igumushyira ufashe icyemezo vuga koko kakandi agafite undi mugore wa kabiri kokanya rero ngiyo ndi muri iyo yerekwa banyise arama yerekwa biri ameze kimwe nahavuye narugwaye umutwe njya mu kazi ngo ubukoko shitamwe ati shuti yanyina ndo sinzo zikomeye narwa umutwe tukomeye cyane abajya muri farmasi kugura tunini giye kutugura ijwi rambira ngo ya wijyayo ngo umutwe ngiye guhita nkukuvanaho nyine sa nkunyiza uwo mutwe ubwo ngo mitambo ndi mugore wa kabiri nabageze ku rubanze araza baragenda baramushimira neza bamubwiraho nyine kuno yitwa yabyabana arabarera nyine none ubwo ngubwo akimara kuvuga gutyo hayisazo ndi muntu w'umugabo nyine ahitazana mbona ahisa ni nk'akantu k'akanyubako keza cyane ahisa agaterekamo farumasi harimo imiti ibinini by'umutwe ibinini by'iki none mbona ahisa aterekamo farumasi nyine ako kanya nyine ahita abwira umugore aramubwira ngo se wa mudamu we ko nduzi mu nzi wawe cyaje uba mu rugo warufite farumasi wigeze yiga ubuganga arabanga ngo nuko nako gize incuruza farumasi abango kandi wari hari farumasi abango nuko nako gize incuruza farumasi futi yangire kankubwire baza umva Umugabo nabwe nge yagiye narwandiko kwagira ngo azinjira nkuko abandi binjira ndashima ndashimu musaraba ndashima ndashima yamvanziza ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu wasanga uri babaga abanyine batagira ubwenge bagiye ntarwandika umuntu akavuga bino ntubyumve kare nyine ubwo umugore bahita mubaza niki cyatumye ucuruza farumasi irwanye mu Rwanda nyine abango nuko ntago nagize ucuruza farumasi umugore bahise bamuzanira video biteye ubwo bamwabantu bino tubabwira nuko iri biteye ubwo bakaye nagahinda ubwo umugore bamuzaniye video ikintu cyabaye ni igiki nyine unkurikire kano ano magambo uyumve kandi uyiteho bakimara kumuha ya video ngiye kubona mbona ngo uko uko ngo yajyaga kubonana ngo kubonana n'umugabo we nijoro uyafataga ikinini cyawo na po nyine uko bagiye kubonana akabafata ikinini cyawo na po nyine rero mu bwami bw'Imana bamona ko yacuruze farumasi mu rugi we nyine bazanga iriya farumasi yari ihagaze angahe
kubambaje nyine uwo mugore nyine kwabwiye uwo mugore ngiye ko nambona ikindi gikundi cyose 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 nyine mbona nk'ikintu kibanye n'iki kinini cyane nyine bose nyine bahise bagwa gacuri bose nyine bahise bagenda ijwi rambwira ngo barabose ubona nyine bajya kugura n'abagabo ngo banze yavi bahita bajya kunywa ka kanini nyine ko kwa muganga nyine k'iminota abagwa minota 30 kugira ngo uhure n'umugabo nyine ko kanini ngo kabaho gutune n'unywa nyine imbere y'iminota 30 ngo gahita kagenda gahita kicinanga z'umugabo ko kanini kabaho nyine wari rugakoresha nyine uri muri anyitegereza nyine nyitegereza umenye uko nuhagera nyine urimo uraturuza farumasi mu rugi wawe bazakwaza iyo farumasi niba mu bwami bw'Imana yarinjizaga ndabikubwiye gutyo niyo mpamvu Imana yanyujije mu bintu bikomeye ntigeze nanakubwira ubu ngubu n'ubwo kana nyica mu bintu bikomeye igihe reka tukubwira ibintu bikomeye kugira ngo tujye tubwira abantu nyine banze kumva niyo mpamvu umugabo ntabwenge ngo yagiye nta rwandiko ngagira agira ngo azinze nk'uko abandi bagira gute binjira yarageze ku muryango arafatwa nawe uzafatwa bifate fake iyo uzaba kubaza kubaza ngo iriya farumasi yungukaga ngo mu bwami bw'Imana uzasubiza ngo iki uvuga ngo ubwo nyimara bwabwo bwo butumwa nibwo nahise mvaho ngo nyine ndakanguka nibwo kwakuka nita nicara ku buriri ndavuga ati bino bintu mama mubwira ababikome mujye mujya kuri abashumba mubabwira ati hoya wowe dufite umutima twahita tubishyiramo nyine ngo nibwo rero yamaraga kubimbwa ndagenda mbimarana igihe navuga ngo Imana nzabyigisha gute nibwo musere mbyigisha kuri Bewora kuri kwa Pamphile naho nabwo naranabivuze ariko nubwo nabwo ndongenda bivuze nibo byumva nyirino chain nyirikyune kinyamakuru azihanga azabisure gutya nabivuze nyine akubwira ngo nyine nibisha kujya mu bwami bw'Imana iyo formation ndende muri giwawe bwa bigana yunguka ngaye kuko ibintu byose nabonye bizaza kurubanza haba ari ibingi biwafashe bizaza kurubanza haba ari jya bivuze nanye nzaza kurubanza urumva nawe rero uzaza kurubanza nyine urumva n'urubata rw'abantu bose nyine kuri ngo rero namaraga gukanguka nyuma rero gukanguka ubwo mbarana imisiri ngo ndabibabwiye ndetse n'umusengero nyine nabwo nzaza kubibabwira igihe nikigera se akangira neza akagenda acinzira akamwira ati ngo niwiciye mu rusengero nzajya mbibabwira nyine hari n'undi mugambi yambwiye nzajya nkoresha mu rusengero ariko navugira ngo ariko nzajya mbikora kugira ngo ubutumwa bwiza bugere ku bantu bose bavuga ati koko n'umuntu w'Imana nyine mwantera amabuye mwagira gute kumwumva uwo mugambi w'Imana nyine naje gukura 2006 njya kubaza ukuntu navutse nkimara kujya kubaza abantu navutse urana muri karitsa navukiye abantu bakuru babakuzi noneho mama ngo yakoraga mu kabari ka Harerimana Sipiriyani ariwe data noneho abuze ngo akajya buri kintu amwishyura yangwaga ibintu nyine ngo akwikine yishyura uwo mugabo ngo yari mwiyishyuraga nyine umugambi w'Imana ni ukunguko navutse ngo mama yishyuraga Sipiriyani rero umuntu kubabwira gutya nyine umva nyine none wowe ubana n'umugore n'umugabo mwarasezeye imbere y'Imana ariko nyine wowe wica abantu none ibazo rivi bavutse kuri uwo mugambi w'Imana nyine gutyo mama we yajyaga kwiyishyura ibingi nta soni biteye inarana bavutse cyane barahari bavutse kubago badahuje ababyeyi barahari akishyura umubiri SOS ko bimeze wowe nkurikiye nyine wowe ujya kwishyura umubiri ukajya kwishyura satani Yesu amuranye umubiri mwiza nyine ese umugambi w'Imana usanga nyine warawuvuye mu bizaji kugendekera gutuzavuga ngo iki biravuga ngo bazakenyera amenye nyuma y'igipangu kizaba gifunze ikintu cyarantangaje umunsi umwe ngeze kujya mu iyerekwa mfite amayerekwa menshi noneho Imana irambwira ngo ariko muzagenda bazinga abanyarwanda bene wanyu kuri iki cyatumye ngo abura ngo Nowa imana ngo ugende ubake inguge ngo yamara kuzura kuko ngo ugereshyiremo ibinyabuzima byose ngo kandi kimwe ukimara kuzura ngo ugende ngo ufate akaryango kije ngo ugiye bari kubamo witegereza inyamaswa nyine rambwa ngo aho karyango ugasobanura iki ngo se ngo iki cyatumye no kunima imbwa izuru rukwavu uyabonaga urukwavu mu nkuge imbwa ntirufate no kuna intare iziri ntama yabona intama mu nkuge intare ntigira umutima wo gufata ya ntama uribaza ngo ibyo bintu ubundi ngo ntibike nyine ibyo byo nzabyigisha nyine mu rusengero nawe nyine wibaze nyine icyatumye intare ibona urukwavu cyangwa intare ikabona intama kandi izera kuba nyine ntiyifate kandi biri mu nkuge nyine Imana ituma amagufa tuzagenda nyigisha buno bwoko babwire bino bintu nyine abona abwiye kuragira umukumbi wanjye bose nyine uzabagira no magambo nabwira bati nzagenda nyine mbivuge nuko nyine rero byaje kurangira yenda ntizimbye mu magambo yenda twaza sura yenda ikindi gihe ariko iby'ingenzi ndakeka nyine ndabivuze yenda nibindi yenda nabandi bantu nagiye mbona simubwiye abantu b'abasore nabona bonye barababajije ikibazo nyine abantu b'abasore bwo navuze ku babyeyi n'abakobwa bo mu rusengero n'abasore twarahageze umusore umwe nyine baramubaza ikibazo gikomeye ndamwe n'ubungu video wayimanye ngo nyiguterekemo inshuti yanjye mba nyiguteretsemo kwayireba nyine kuntu yagenze barabwiye ngo kera wa mukobwa mujye gukora ubukwe ngo amukuye miliyoni 2 avuga ngo yego nizo namukoye ngo none se ngo kigera mu rugo mwabyabana bangahe arabavuga
abangu n'ese ko arabandi bana ndoze bataje byagenze bite bahisomaze ikibazo azanga ko umukoga amukemereho nebyire imigo byarakubabaje baramuguhendesheje kemereho kwataka kurerera iwari ufite none niki cyatumye karagakingirizo ngo akoreshaga ngo kari gahagaza amafaranga ngaya umukoga ngo amuguze miliyoni wamukwe miliyoni ebyiri mugejeje mu rugo utangira kubyara abana utangira kugikoresha gakingirizo bamubaza ikibazo kimwe urangwa ngo none ngo karagakinzo ngo akoreshaga nyine ngo kari gahagaza ngahe muri za miliyoni ebyiri akuye umukobwa kakanya urimo uranyumva uri kugakoresha gahagaza ngahe ubwami bw'Imana uzasubiza nge winsubiza uzasubiza uzasubiza niko ngo nyine byaje kurangira nyine mvaho ngaho ndetse mu kiganiro cya mbere kibanza nabwo ibyo nabonye muri bino by'umweru bibiri bishize ubwo ndakeka no kugutumwa bwaje kugenda ngo ndacyagomeza gura n'intambara kandi nyinshi nzagenda mbabwira n'ibindi bintu yenda bigiye bitandukanye ariko shuti y'umusara wa Yesu ngakubwira ngo umunsi umwe uzabazwa rero kuzabazwa shuti yanjye ngeze rero ku basore noneho ntungurwa no kubona umusore umwe baramubaje ngo ikibazo kiza cy'amatsiko baramubaza ngo se cyagiye ngo ujya mu isoko ngo kugura imyenda kuki utaguze imyenda ikijyanye n'abarokore nyine aravuga ngo se yari ihe myenda nyine aravuga ngo cyagiye bavuga gura ipantaro ngo nikunyure ngo ukajya gukiresha mu rudodo ku mutayere nyine ukayigira icupa nyine gwese ngo icupa ubundi icupa ngo twatuze ko rijyamo inzoga umwana umwana w'Imana we yambara icupa nkande nyine uyo avuga gumwe netaga mbone igikundi cyose nyine kandi ufite abana babaririmbyi b'abasore bambara amacupa bakagenda bakishyira ku mucyo neza bagashyiraho ya mitwe ibiri nakubwiye nyine ugasanga afite penke ahangaye yarogosha amaraho nahanga nyine amaseho nahanga ugasanga nyine afite umusatsi nyine ntubushyushye nta nubwina akazu yaziye umunsi umwe rero bazakuruka nyine ayo mapantaro mumara kugura mukajya gushyirishamo indodo nyine ngo ni amacupa mwambara nyine hari akururembo siyoni bazagucikingane kugira ngo uzinjire sha Yesu nta nubwo rwose uzigira uvuga ngo dore ngo Yesu ngo reka muhobere reka kugira ngo ujye guhura na perezida w'igihugu cyacu Kagame ubanza kunyura ku bantu bakaguha uburenganzira sibyo ra kugira ngo ujye kuhinjira nyine nyine hari abantu bazabanza rero kukuka ipanyo ugire ku mwami wacu Yesu nyine kugira ngo abo bantu bazaguha uburenganzira shuti yanjye y'umusaraba wa Yesu garukiraho ngaho basi navuze byinshi cyane nyine harimo n'ubuhamya Yesu azajya abaha umugisha bino bintu mujye mubyumva ariko nkarenzaho nkaba nabaye ntanasoza mvuga ngo habwirwa abantu bumva buno butumwa bazahirwa bazabatuka izina ryanjye zagaraga kandi ribi ngo kandi zahagitutse nyine muzihangane mukuri by'umwuka wera ashaka ariko rukane mujye muhora mwibutsa n'umwuka we ariko urazi ko umunsi umwe umwuka yigeze kunsanga ndi kugenda mu muhanda ari ku manywa ndi kujya gusaba ibyo kurya ari ku manywa y'ihangu araza amagarika mu muhanda muri rweza amenyo arambwira ngo itegereze icyo kirere nditegereza arambwira ngo itekereze uyu muntu wafashe ano masinga yo ku mapoto akagenda akayahuza agafata urusinga rumwe akagenda akarushyira mu nzu yawe none inzu yawe yonyine ikaba imurikishwa n'urusinga rumwe wawe se harebyerera habamo urusinga rumwe none se kubanye mwakiriye Yesu Kristo arenze uwo mucyo none se koko mucyo nyine urahari ambaza icyo kibazo nyine aha ndavuga ntongera isubira nambwa ngo urwo rusinga rumwe ruboneshe inzu nyine mwebwe mubatizwa muri abantu bangahe kuri ADPR muri Gatolika aha yene si tubatizwa buri munsi none se umucyo wa Kristo uragaragara nyine se mu isoko mwirirwa muri ijoro y'umugoroba ugeze mutanu urwo rusinga rumwe rukabamukishiriza nyine none mugiye mukora mu masoko nta mucyo mufite muzaza kumurika icye nyine akandi kantu kaka ariko ngiye gusorezaho nigeze kusanga ku rusengero mu materaniro ndi gukora ahandi wansanze none arambwira ngo mwana wanjye nje kukubwira amagambo akomeye wihangana uyumve ku manywa y'ihangu hari nka saa tanu ndi gukoropa aranje arambwira ngo ese uramutse uvuye mu kazi uvuye mu rusengero nka kuno mu materaniro y'abera ugafata amafaranga ibihumbi icumi ngo byakire ubijyane uhereze madamu mu rugo ajye kugura inyama ku isoko yagera ku isoko atitaye ngo yabuze inyama atitaye ngo asange zahenze ko nakuzana ibijumba mu rugo nyine wakora iki wamutumye inyama yavuga ngo ngere subiremo arongera asubiramo kakanya ufite umugore mukava amateraniro nk'aya ngayo ukumbuye inyama kavuga ati madamu ajya kungura inyama ku isoko n'umugani ati yamara kugera mu isoko ukabona kuzana ibijumba Olivier wakitwara gute vuga uvugisha ukuri yavuga ati ikintu cyambere nita ko ndi umukristo twatongana icyambere agera imbere yanjye ya telefone ntigize amamagara cyakabiri ndabwira ngo inyama zahenze we yazanye ibijumba nyine nge twatongana hajye arambwira ngo uzagende basomere abaroma 13:8
ni kwese nyine yababwiye yavuga amagambo ako mwabane ibyo tuvuga tuvuga n'ubutumwa bwiza bujye mu busomo uri kuri kamera hita usoma Baroma 13 murongo wa 8 n'icyo kibazo nyine yambaje niho kiri kandi nacyo nago uzacyumva neza nyine agira ambwiye ati rero abanyarwe ngo mugende ngo mukundane nkuko nabakunze mugende mugire rwa rukuno rwa Kristo ukuno rwabishye ngo yagenda ngo rukonje ngo niyo mpamvu rero aya mafaranga aje nyamaze mbahaye guzigiranwa n'urukuno nababwiye nyine ngo ni muzara amukuje kumurika kamurika ibintu wakoze nyine ugasanguzanya urwango rwa rukundo nyine uzagenda gute nyine se ko arufite umwuka ruzi ubwira ngo kuyobora inzira nyine bizagenda bute wa muntu eh gore na wa mugabo nawe ubyitekerezo nyine neza nyine ufite umugore ukamutuma kwisa ko kugura inyama kakuza mu bizimba nyine wakora iki eh ko nyine nabwo ngo ubwango nese mpumva nyine mitambishyira mu mutwe wanje ariko ngo bakakanya tuvugana ngo ndabikubwenza bivuga no mu materano yabo nabwo nyine nabwo nzabivuga ngo nyine birarangira ko ni ikibazo cyumvikana kandi gifite imbaraga eh reka nsoreze no kuri kano kantu bana muziko ngo tuzama telefone yanyu eh telefone mutunze ni nziza tuma mukora akazi kanyu neza ariko nayo izaza ku rubanza iterekana ngire nkasubiremo umuntu umwe twageze muri korale tuyikurubanza umuntu umwe baramuhaga ngo runa ahitara ngo karame yitabye aravanga turagushimira koze ibintu byiza ukiri wanyu mwisi ngo yego murakoze barambaza ngo ariko se uramutusanze hari umuntu ugushinza mu bwami bw'Imana babigenza gute aravanga nta muntu umwe washinze mukureka ngo bwire bashobora kuzagushimira none ngo bakakuzana abantu bose ngo agihura nabo ngo nurakubonye umuntu umwe ugushinza nyine ko ntabwo uzigera ubona ubwami bw'Imana byarambabaje umuntu ngo baririmbanaga muri korale wangu uyu muntu ngo haribire hari binagushinda arabango ni ibi gukera tukiri muri korali turimbana muri korali mwabana murimba muri korali mana nyagasa ni korali korali ahita mvuga ngo nge naramuhamagaga kuri telefone namuhamagaga kuko nari umukene ngo ntanyitabe nyine icyakabiri yabona ko namuhamagaye we ngo ntayibwiriza nyine ngo amamagare muva nyine ijwi ravuze ngo ibyo ngibyo urabyemera arabango ndabyemera cyane rwose arabango ndi cyane se ko yagwamagaraga bwo wasanga amaperi yagwamagaye nyine n'umuhamagare nyine mugore nyine yasa buri kintu avuga nyine wango ngo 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 zambwire ngo abanyarwanda bene wanyu rino jambo umuntu wese uzikunze muri telefone nange kizamene nasanje cyaransinze umuntu wese ufite telefone nyine pa yanditse ravuze ngo guhiga umuhigo no higure ngo rika no kutahiga nyine ravuze ngo ntunze tele numero ya Olivier muri telefone nyine muri aba Kristo mwese nyine icyambere ntujye umwandikira message ntujye unana muhamagara ngo muri aba Kristo se rwa rukundo ruzagaragara gute muri bagenzi banyu nyine wahamagara bo muziranye amufitanye gonda bonyine se wa ngore wa mugore tugandi mahirwe ngo ugende nje gutunganya kuguhamagara nyine abantu muri telefone rero wowe umufite muri telefone waravuga ati reka ngo numero ya Olivier sujye unyandikira sujye umpamagara ariko ntunzemo bisanzwe nyine ngo isa kwaza ngo cyatumye dahamagara ngo mwene so mubaza ngo amakuru ye nyine base waramwandikanga kugusubiza bose ngo tubirebe nyine cyangwa nyine cyatsinze abantu benshi cyane nange mu nda cyabyitoza ndetse cyakima kimara kunsikana kigera ngaha mu nda nyine barambwiye ngo kimpamvu gisikanye mu gipanga amashengesho kwiriza ubusa warangiza ntuyakore nyine kandi iyo nari yindangingana n'umugongo n'ukuri nungu nda cyatoze ndangiye muzakimwe irembo rya Yesu eh si muri Yorodani gusa nyine hari zirabyumba bire zirankikomye ngo 3 na ziri ngo bavuze nyine nyine se mbyumva kubi eh nahise mbyumva kubi nahise mbyumva kubi eh ubwo rero uramenye wirinde kubaka kuri Kristo Yesu amenye batazagufata imyaka itazagusikana eh ndumva rero nanasoza kugira ngo yendaga izindi gahunda ze za bino bambaze yenda n'ibibazo cyangwa se bigende gute rero Imana ibaho umugisha eh kandi nuko Imana ibaho umugisha none ubutumwa mu bwumvise gutya ariko murushaho kugumiza kwezwa uko kisara bugumiza guhamagara avuga ngo ye wandiye we ngo ino tukweze yo buzagenda nta kisingana hano mu nkanyari Yesu abaho umugisha wo byumvise uri gutwara imodoka parika imodoka ku ruhande ubanze mbo bundi ubutumwa cyasozana bwumva uri mu rugo n'ahandi hose uzabyumva ariko muri rusange ndinginga Imana mu mutima kugira ngo muri imbyara avuze ngo numara kumwemera nk'umukiza wawe guhamye mu bandi byo gukwirira ikindi cya gatatu nguza guzinginga Imana iguhishurire Yesu ndinginga Yesu kugira ngo azakwishurire kandi azakugirira umumaro ubwo tuzahurira ku rurembo Siyoni twese turimo tujya mu bwami bw'Imana bati Imana n'umuntu avuga ubutumwa bwiza yarakijwe Imana izaguha umugisha kandi abumva bubumve ni bwa bwiye Daniyeli 12 bangu abandi bakomeze kwandura n'abezwa bakomezwe kwezwa Yesu abaho umugisha abezwa n'umuntu zetu mugeze twezwe naho abandura abanduza nyine babo barahari nyine eh ntago bazabura kuza bisitaza ntago bazakuza ariko mvuse ubundi ubutumwa nuko ndakwinginze nuko uba mama uri muri onapo nuko Yesu azakubaza abo bana nyine uzatonda kuzababona rero ku munsi nyuka nyine uba babonye kana abana bawe urababonye kandi utarababyaye ngo uzagira umubavaro eh umugore bara umugore yagize umubavaro n'umugore wacuruzaga farumasi arya ibinini bya nopa yagize umubavaro ukomeye cyane eh we perezida wakora ndakuburira kakanya nabonye ikora rigera ku rubanza yose kwa kabaye korari ngo baragi barayimurika neza ngo mbahise numva mfite ifu y'Imana nyine mamara kuyimurika hahise haza umuntu aravuga ngo korari yakoze neza ngo yitangaga neza ngo ikaririmba neza baribaza ngo ese mwege muri korari nta muntu ushinza perezida wa korari
abantu bose bashinje perezida wa korale utaza ngo nishyatunye bagusida perezida arabanga iyo mbenya nkaza kubaza mbere urabimenyera aka kanya aho ngabo uyobora kibanzu babaze cyakubwira ngo uyobora korale gumeze neza ariko situye umusara wa Yesu kwa jeze kwirembo bamubaza urwandiko kwa gatanga kambere asanga atagufite ndashima ndashimu musaraba ndashima ndashima yamvanziza ariko cyane cyane ashima umwami Yesu wigende umeze nk'umuntu utagira ubwenge Yesu aguha umugisha kandi akwambika ibyiza byose biba mu ijuru amahoro y'Imana agomeze kubana nawe ngo Imana ikafatanye dusubire shalom shalom kandi bawe umugisha turabashimiye rero mwebwe abadukurikiranye bakurikiranye ubuhamya ubutumwa ijambo ry'Imana umukozi w'Imana twavuga ngo Imana imuhe umugisha kwemeye kumvira umwuka akaza azanye ubutumwa mu gihe nk'iki kigoranye gutya abantu batagishaka kumva ukuri ariko abafite inzara n'inyota byo gukiranuka tuje kubabwira ngo ubwami bw'Imana burahari mukore gukiranuka mwizeye ko ubwami bw'Imana buhari Imana ibahe umugisha rero kandi Imana ihe umugisha uyu mukozi w'Imana turabashimiye cyane Imana ibahe umugisha ngira ngo ubutumwa arabuvuze kandi mwabwumvise bantu mushaka kwirwanirira ukava mu bushake bw'Imana ndababwiza ukuri yuko ubwami bw'Imana ntabwo buzabona ikizabahesha ubwami bw'Imana ni uko mwemera kumvira kandi mukumva imvugo y'umwuka wa Yesu keretse harimo mutegereje ko Imana izava mu ijuru ikaza ikavuga mukayumva ariko n'abakera ntibashatse kuvugana nayo kubera ko imvugo y'Imana yari iteye ahubwo babwiye Mose ngo ugende ubare uvugana nayo uzitubwire ibyo ivuze kuko imvugo yayo irimo iratumena amatwi imvugo y'Imana imena amatwi abashobora kuyumva ni babandi bayumvira abayumvira nibo bumva imvugo yayo Imana rero dufashe kandi tuguhe imbaraga kugira ngo twumvire Imana mu gihe nk'iki cyane ko imperuka iri hafi kugaruka kwa Yesu kuregereje shuti mugabo mubyeyi mukobwa musore mwatwivaga turabakumbuza ubwami bw'Imana ngo muce bugufi imbere y'Imana mwihane kandi mwemere kuvuga umwuka wera ibyo nimukura muzagira mu bwami reka rero uyu muvandimwe musabe abasengere muri aka kanya abatureho imbaraga z'Imana kugira ngo mubashe kugera ku kigero cyo kumvira Imana sawa Yesu naba mu ishareka abasengere Mana mu izina rya Yesu turagukese mwiza urubwugamo bw'abakwiringiye rusamba itarumba uri igiti cy'inganzamarumbo bivuze biraba abategeka bakomera iyo ukinze nawe ukingura niyo ukinguye nta muntu w'ikinga akanya mu izina rya Yesu hari ababyeyi bafite ibibazo bigiye bitandukanye data byananiwe gukinga ariko ubabere w'ubwugamo bikinge abo bose bona ubutumwa bafite nta bushobozi data wa twese mwiza wo kukubireka bafite ahubwo ujye ubabashoboza niho ugishoboza abananiwe ugaha imbaraga abanyantege nke ya mwami ndagushimiye kubumvise rero buno butumwa kandi nanjye ndagushimiye ko waranshoboje mwami Yesu mwaba mutanze uko buri nacyo nguyo nta nicyo nongeyeho hari n'ibindi byinshi cyane mwami Yesu n'abashuka ntavuga kwera umwanya ariko igihe nikiboneka tuzongera tubivuge ariko rero kabino tuvuze rero bijye mu mitima y'abantu bose kandi ukuri hahirwa bakwiringiye mu mitima yabo kandi ngo hahirwa bakene mu mitima ko bazahazwa ngo rero gomeza guhaza buri wese kandi umuha imbaraga umushobozi mukobwa kureka rambero byananiye kureka amavuta yo kwisiga yamutukuje byananiye kureka ndetse n'ibyo bintu byose bagenda bakishyura imyenda yibambika ubusa bose byananiye ukabona ko mu bwami bw'Imana babaye indaya ariko aka kanya ubaho imbaraga kandi ubahe kunesha byose byabananiye uri data twese mwiza isambi itarumba mu izina rya Yesu
reka rero buno butumwa buzagire kure na kure amango azabwumva Amerika azabwumva Rwanda azabwumva Tanzania azabwumva nose hirya no hino nkuko nubwo bwa mbere babwumvise no buno butumwa nabwo bwiyongereme ibindi bintu bikomeye ariko dada no cyakuba bakomeye ngo zababikomeye nibwo babwiye Mose bati nzajyana nawe ubwira ko nzabugenda imbere n'inyuma ataringano haringanize uyu mugore uri gukorera mu mujyi umvise ubona ubutumwa kari uze gutahira mu icuraburindi rikomeye cyane abuze amahitamo rero mugire neza umurinde mwami Yesu kandi n'ukuri uzamurinde kugwa mu nzira niba byumvise ari muri na podat umuhe imbaraga zo kuyanesha ibyo byose wongere kuha imbaraga mwami nibwo dusenge itorero ryacu rya DPR rikomeze kuriho umwuka wera rikomeze kugendwa na mwuka wera kora ko abariraga itorero ubu ngubu bamaze kuvamo baragiye ndetse n'abahari parabuze ngo urinda wesengamenye ayirinda tagwa ubwira wese akahagaze irinda tagwa mwami Yesu reka ubutumwa buzagera ku bitima y'abantu bose uzabwumva aryamye kwa muganga buzamugire neza uzari kwa muganga hirya na kure data ari ushaka kwihana azabyihanira aho ngaho abafite ubuno buntu bwa rabero bwa FBI abafite data bagenda bashyira mu maturati yabo byabaha imbaraga zo kunesha nanjye ndagushimiye kuntu wankuye mu kabari ubu ngubu ntawe ugitekereza gusambana nawe ugitekereza kujya kunywa inzoga waragiye untumiza imbaraga ibyo byose ndagenda ndabishobora ariko isore duhiga amanywa nijoro ngo nibwo mu Kristo nawe yaragiye nyine ngahora na Paulo naragenda aramukomeresa cyane ariko akimara kumukomeresa aragiye wongera mu hindi ntwaro hari abakomekizwe n'abantu basengana mu nzu y'Imana hari abakomekizwe nawe n'ibikomere byo mu miryango yabo bose Imana ugenda ubomore mu izina rya Yesu ngo rubagira neza kakanya batanu umunezero mwiza mana ubaye kunezerwa mu mitima yabo kandi bagireza Kristo warurura kirano kwa data ubwo uje gutwara bwa bwami bwa data wadusezeranije natwe bazimu uzatwibuke natwe uzaduhamagare uzahamagara itorera ngo abafe nibo bazabanza kuzuka ngo natwe bazabakiriho uzabona guhinduka ngo duse nawe azaba ari muri shika ari gucuruza reka afite umwuka mwa ngo umunsi umwe tuzagenda ahari muri Dawita navuga ngo umunsi umwe tuzagenda abari kuzunguzanya bugoga ari umuzungu uzavuga ngo umunsi umwe nzagenda afite ibyo byiringiro ubwo ruzabuhagaze kubicuga hamagara ntama zakumve azari muri bisi ari kugenda mana zakumve ariko tuzaba turi mu kazi uzatuntu duhamagara tuzakumve kuko uzaharangurura ngo uvuge Imana ngo uhamagaye ngo y'ubwoko bwanjye ngo twese ngo tuzakumva nkuko arazavuga ngo barahamagaye muze tugende Imana ishimwe uko abantu bajya mu gisirikare bakabashyira ku rutonde bakamenya abantu bagiye mu gisirikare abari bo nawe ndabize neza kutuze mwami Yesu nuko rero kino kinyamakuru mwami uzakomeza kugitera imbere uzakomeza kugitera inkunga kandi uzakomeza kuzana abantu batubwiriza iby'umumaro mwiza kandi kuri n'abantu bose bafite ubwoba bwo kutavuga bazagende bashyira ubwoba data bagende bavuge data arantu bafite imyenda yabananiye rero kuyishyura niho data ujya no kwishyura imyenda abantu bose muri byatuye twumva abagore bagiye kwishyurira imyenda bafite umwenda kandi afite ubuzima bukomeye cyane afite abana afite ubukode data nuko ndatumye kugira ngo data ugende mwishyurira umwenda shaka kuri mu mwenda w'amazu ariko data ugende mwishyura umwenda w'amazu abone kuboko kwawe nuko guhimbaza mwami narafite rero umwenda banke uzabe kugenda data ugende ubishyurire uyataye mutwe ari mu muhanda ari kugenda guzaguza amafaranga yabuze ariko basi nubwo ari umunyanije kandi nubwo byari ko mwami Yesu nuko ntabwo ujya wita kuri ibyo bintu ugende mwishyura amadeni muri mbyo yaravuze ngo atwishyure ideni ngo twari dufite ngo dusiga tugenda twemye kuba dutwe wa mutwaro mwami Yesu twavuga ibyo tugafata n'ibidafite umumaro ariko ibyo duvuze data ndetse none ibyo dukeneye kandi ukona bidukwiriye byonyine ujye ubiduhera ubuntu rero ubiduhera ubuntu kubw'amaraso ya Yesu kandi kurushaho kutweza weza n'itorero muri rusange ndetse n'abanyarwanda bose muri rusange ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo urukundo rw'Imana dukufashwa n'umwuka wera bizagenda bibane namwe mwese abari hirya na kure mu izina ry'Yesu wabanga tukabamburwa mu izina rya Yesu amen.